nta kuntu twakomaza kikaraga kantu dore ko twatumaze no gukora imirimo mani ikomeye cyane aho ni samani ahubwo se buri umuntu yakwikaragamo ntanga samani nge mfitemo indege tu mfitemo tuke zanje imana tugire dukora imiti tu mfitemo bibiri noneho harahiye harahiye bibiri twereka turebe bibiri mani sasa ku muntu umwe ahubwo mwani twuti nzare nzare no kunyica ikindi cyo bita gahenerezo gute nzana nzana igihumbi wo kazana des basi abayo zana desa urya nk'abantu cyangwa ukagira igifu nk'icya desa uziko ryo kagira ngo wicari imyo ba 12 n'igice cyangwa ukagira ngo uri giteka Nabumvise kuva kare. Igihumbi cya jinx demiri abumvane. Ntabwo twayamara n'ukuri. Hariya hirya kuri kantine hari amandazi aryoshye. Ewe bantu muze tugende. Ariko nubundi. Komu ndeba nabise. Ubwo nari umupolisi kandi simbe n'umusirikare. Nta munyarwanda wakwicwa nivuta umureba. Ndaje nta batabara. Ahubwo namwe muze tugende bishatse kuvuga ko namwe ndabafasha. Muze tugende. Wenda ntabwo tugiye kurya. Simvuze ko tugiye kurya. Ariko ndumva ari giza superhero utabara abantu ivuta. Watwumvishe nabe pe. N'umuntu wagize ibyago turi gukusanyiriza amafaranga y'isanduku. Eh. Isanduku. Ahubwo nayo inkunga yabirakenewe. N'agasanduku mwana. Sha inkunganye ndanayibonye. Ndagerayo kare nkubure. Kumva? Nawe uri kumva? Ndagerayo kare nkubure, noza amasane, nindaheza ndajya no muri service. Mbafashe gutanga ibiryo nabonye ni nacyo kintu kigorana cyane sha. Mana ushatse gose wakwikomereza ibyujyaho. Nuko ibintu byose twabikoze. Tuvuye dukubuye amasane twayogije. Ndetse n'abantu bose barajya muri service twarangije kubapanga kandi nange sinabura. Komeza mana ubu tubaye. Je ni inshuti nziza mana mwinsezera. Nta kibazo ndaza kuherekeza mbagezeyo. Reka n'undi murwari bantumye hano imbere urumva ko nta n'ikibazo cy'iminota rwose. Urangiye mubyemeye se ko tugiye kuyarya sha? Neza rutujyama twajyanye. No no turambeshya sha ngo tugiye gusenga sha. Sha ngize gutya mba masanze muri kantine sha barimo barya sha. Basa namwe muri kumbeshya. Urinje harinjirayo abantu batanze amafaranga kandi wowe nkurikije ni ibigambo watubwiye gusa nta kintu waduhaye ejo ukunusa uvuye muri uvuye kuvoma ese watashye ejo wundi papa yaguze tanka zirindwi n'amajerekani ane nyine ubwo murabyumva ko nta kibazo cy'amazi kiri mu rugo ese watashye kandi mama waragutikura erega mama agiye mu mahugurwa kandi n'ikindi kirejuye ibyo ngibyo naje natse n'uruhushya urumva ko nta kibazo cy'amasaha uruhushya rwo kuzerera se rubaho Roman muze amakuru y'inkuru ya kakanya ahantu tugiye bazanye abasekirite 500 naho handi muri rigore ugica naho harimo umusekirite bavugisha ukuri no muri rigore harimo umusekirite urumva ko kwinjira umuntu udafite invitation biraba bigoye kabisa kuko turi hano twese uri adafite invitation wowe iyo ufite niyo umuntu wagusa kandi witemere kwinjira aho ngaho aho basekirite urabacaye basha cyo kuzinama nakugira shenyuka cyakuzeneka mbe nitaye nta kibazo mana siko cyagiye twigendere muri kuri kantine bazisha uretse ntago banangaje nuko mpamagaye ndabanza ngiyo abanza ngiyo mbirye Thank you.
hano tubafite ikivuguto cyiza cy'amata y'inka n'andi yose mushaka rwose ikivuguto cyiza kirahe. Tundi hano niho mwaje gukorera ikiriyo. Ariko nta kibazo nyine bicuti nziza mugora kantu rwose hano turye pe. Mugora kantu turye. Twari tunibeshe. Nase twari tuje gushaka ibyo gushira basigaye. Hano bari hano. Gana ngara. Ariko se rundi sekondi inshuti nziza. Inshuti nziza ca ndabaherekeza mpaka ndabagezayo. Nare mugiye ngo gukora ikiyo mara alimentation nkari mayonnaise yapfuye cyangwa breba munchetere yo ntago narya mayonnaise munchetere wenda ko yo ji wenda ngiende muterete mu minota 3 oje ahita makas agasoni ariko sha genda muvuganemo ariko winyese bu urabona kareya nta karibu karibu kanyeshure se aba wishabirije vie cyana cyazo man ariko mani kumvirisa ntago ari sawa mani mugiye kure nyine kubyo buryo mutari bwumva amazi none ari bigenda nyine tusubiye kujya kwirira hano kisire kwirira aho uri kwigira cyo Banyina ariko nuko ariko nunyina muntu bagomba gukoresha body language byangwa kumvisha ibintu neza nyine gwasoze iziyendimira bundi ndiminzi nzigicuriko nzigifefeko nzi body language urayizo body language urayizo bebye none ruri minzi nigicuriko ndakize gicuriko urakize ya bitazi gicuriko kandi curamye ako nakubwo eh wambira Samache. Samache. Mugire mu rero rimwe. Mu gifaransa. Icyambere reka duhere gifaransa ndakikubwira nyuma. Reka duhere kaduhere mu giswahili. Isamache mu giswahili. Nyama ya kuku. Yereka kubeshya aho ngaho. Nyama ya kuku naga nyama y'inkoko. Bimbwiye mu gifefe ko no mu gifaransa kuko ndumva ibindi uri kubeshya. Reka wundi duhere mu gifefe ko ibyo ni ibintu byoroshye cyane. Mu gifefe ko nakunze ko ngani kimbwiye mu gifaransa bashaka ngo nkubwire isamake mu gifaransa isamake mu gifaransa isamake c'est pour vous dire ariko ubundi mwajye mukoresha indimi gakondo